Squatire! Hip Hop Master! Jay-Z! Jayce umeze neza? Ya meze neza nawe. Urashima Imana. Urashima Imana cyane, COVID yaciyeho, nshaho ndamahoro, hari abenshi bandiye, hari n'abenshi bakize, ariko ndashima ko byibuza njyewe na famiye yanjye twaciyeho amahoro. Okay, uragira uti njyewe na famiye yanjye. Ngize amahirwe yo guhita uvuga kuri famiye. Nabonye ku mbuga hari ahantu naragutswe invitation yawe gatoya kuri ahantu ku mushuti wawe. Ufite ubukwe mu minsi iri imbere? Ya, mfite ubukwe, nawuteguye kuva kera, tariki kubera ibibazo byagiye bizamo, ariko hajemo akadohoko, yakomeje nyine, si n'ubukwe gusa. Ni iki kindi kitari ubukwe Jayce? Harimo kwegerana n'Imana numva dufite abana mfite igihe mfite abana bakuru mfite umwana w'imyaka umunani ntabwo ufite igisubizo cyo kumuha ariko kubaza album ntabwo ufite igisubizo cyo kumuha ndabwate ariko njye nshaka bateme ndabwate ariko se bateme se kandi twebwe muri katolika habamo kondisiyo nyinshi ndabwate ati none se ko nibwo imbuto bitangira nyine hari ibintu biba bisaba ko byagiye biba uruhererekane so umwana umwe mukuru muri twebwe yitwa Nikita ngira ngo maze igihe kiri muri Nigeria munsi afite imyaka umunani yaragiye yigira yigira kubatizwa yigira no guhabwa ukarisitiya arabyiga abandi bagenzi baranahabwa turamusiga twashaka kubishyira nyine kubihuza itariki nyine uko yahoraga tubwira ariko ibintu ni ko nabibonye ese ko nta rubumu mugira ese ko umutwe ko muri sigaranje utamanitseho amafoto wambika mami meka imeze gutya ariko tujya turamusobanurira ko twabonaga agenda akura apanga rero nk'ababyeyi tuvuga ati reka duhuze bino bintu umwana wacu ibyo bintu avuga nabyo abibone bivuze yuko rero no mu gutekereza ubukwe hari harimo no gushaka kunezeza umwana Jayce no ntabwo ari gushaka kunezeza umwana ahubwo ni uko ibyo bintu twari tubifite muri gahunda ariko igihe cyari nyine ntabwo cyari purese igihe kugipuresiza rero twagerageje kuza n'iby'umwana kugira ngo byibuza ibirori byiza nawe yishime kandi anabibona bivuze ngo nibwo azabatizwa azabatizwa ahabwe na ukarisitiya na murumuna we yabatizwe urumva bari banze kumubatiza kubera ko mutari mwarasezeye no ari kubatizwa akanahabwa nta kibazo kuko yemeye kujya mu idini ashaka yego yatubazaga ese mwebwe bimeze bite natwe twitegerezaho njyewe nkange nyine nabaye umuhereza nabaye iki ariko sinigeze nkomezwa yego urumva nitakonyeshaba rero ugiye no gukomezwa n'imana tugiye kwegerana n'imana ugiye no guhita ukomezwa rero uzakomezwa rwose uzakomezwa uhita unashyingirwa ni sawa cyane epfo urugero uti twahinduye amatariki bwari buri ryane mbere y'uko muhinduye amatariki ubukwe mbere bwari la cinq la cinq juillet nyuma nyine turahindura kubera ibya covid dushyira mbere yo guhindura kwazi twabanje kubireka rwose kuko twari tutazi igihe bizahindukira yego
turapowa nyuma tumaje kubona twasetinga neza itariki tubongera turahindura icyane naho bwari kubera ariko kiliziya n'indi mihango byo byagumyeho tugira n'amahirwe nabo baratwumva kugira ngo dukomeze kubihuza nyine kuko ntabwo byoroshye. Okay, bisobanuye iki kuba Jayce noneho ngo bagiye gusezerana n'umugore we muri kiliziya? Bisobanuye iki nyuma y'igihe kinini mwari mumaze mubana mutarasezeranye? Mwana kubeshye, turabana ni kinini kuri famiye. Kuri famiye ni kinini cyane, urumva twebwe tuba tumeze nk'abishingiye. Yego. Ariko njyewe ntabwo nakabyanze kuko n'ubundi umuntu akingirwa. Uravuga ngo reka bitinda, ariko nyine twari twarashyingiwe n'Imana. Yego, twari twarashyingiwe n'Imana ariko tugiye kubigira n'Imana cyane na padiri n'abandi basaseridoti badufashe kudusabira imigisha n'ababyeyi babiha umugisha. Ariko mpamya ko njyewe na Manikita tutahujwe, yenda nuko ari njyewe na Manikita gusa mpamya ko yenda yari Imana ariko se. Yego. Jayce, mumaranye igihe kingana gute? Tuziranye n'ikinini cyane. Mubana? Tubana imyaka nayo ntabwo ari mike irenze. Ndumva twari gusembura imyaka itanu mu mwaka ushize cyangwa uyu nguyu. Ndumva ni iki cyari cyabaye imbogamizi mbere y'uko mujya kubana? Ni iki cyari cyabaye imbogamizi kugira ngo mudakora ubukwe? Cyari cyabaye imbogamizi mbere muragira ngo mureshye nyine nabyaye mbere y'uko ibyo byose mbitegura. Yego, nabyaye mbere y'uko twabyaye mbere y'uko ibyo byose tubitegura. Rero habayeho kubyara, rero mbere yo habaho mbere yo kwakira umwana no kumuha uburere no kumurera no kumukipinga se kugira ngo umwana nyine abe mu buzima bwiza yishimiye n'ababyeyi babeho neza. Ntabwo ibyo rero twari kubihuza n'ubukwe kuko ibyo byose biravuye niko byose bije bitunguranye. Rero umwana akizamo twagomba kubanza gushaka ubuzima. Nyuma y'imyaka ibiri nahise mbana na mama we, ariko nyine dukomeza gushaka ubuzima yo kubikoramo nyine. Rero navuga icyari cyabigeze mbogamize kuko navuga ngo igihe cyiza cyo kubikora cyari kitaraza. Ubuzima burabonetse ahari cyangwa se wenda hari aho bugejeje ubushaka? Ntabwo navuga urimo gushaka ubuzima, tugite ko bubonetse. Ahubwo ntabwo ari naho mbugejeje cyangwa ikire mutandika ibyo bintu. Njyewe icyo nabwira ni igihe cyiza ujya kubikora, kubera ko ubungubu nibwo mbona impamvu zo kubikora. Icyo gihe hamwe n'igihe ntibiri kuba n'impamvu ntabwo byahura. Niyo mpamvu nziza, nicyo gihe cyiza cyo kukuba nakora ibyo bintu. Mu rugo nta pressure wajyaga ugirayo mu rugo, ababyeyi cyangwa se abavandimwe kugata ko kubana n'umuntu mutarasezeranye mwasezeranye cyangwa mwagize gute? Ntabwo iyo pressure nigeze nyigisha kuko nawe wasanga utarabizi neza umugore wanjye yoroha na famiye neza yaba iyanjye yaba iye. Yego, nta pressure nigeze ngira. Akantu gato kajemo na umwana wenda wabajije situasiyo abanza ko kantu karakuzonze, ariko ntago nta yindi pesha nigeze ngira. Ubanza ko kantu k'umwana karakuzonze, Jayce? Ntago kari kubura. Niba umwana twese ko yagiye kubatizwa no guhabwa, uranga ni kamera mani bwiza zane ngura ibintu bimeze gutya. Amaze iminsi akubaza ibye, akubaza ibye nanone ugomba kunota.
Ya kumunane yagiye kugira 9 yiga mu wa 4 uyu akabaje mu wa 5 nuko COVID bizanye. Yego. Urumva rero ni mukuru kandi the smart. She's smart. Mm. Urumva rero nago nago ari umuntu wawe ikara musobanurira. Okay. Epuye mwe mwarasezeranye mu murenge. Byose bizabera muri kiriya gihe. Twakoze ni ukwegera n'ababyeyi tukirega tukirembo. Tugiye kubikora. Kubera COVID twari twarabiteguye n'ahantu hose narahishiye bamwe bananeje ingaro. Hari urubyiruko rwinshi, rushobora kumva ko umuraperi atakora umuryango, hari urubyiruko rwinshi rufata abaraperi nk'abantu badashobotse, kudashobora gukora umuryango, cyane ko harimo na benshi babana n'abagore nyine mu buryo nk'ubwo ngubwo. Ni igihe mesaje wabaha, ni iki wababwira? Mbere nabenda banza musore, wowe ntabwo ari ibintu by'abaraperi. Yego. Ni ibintu yenda bakambwira hari abashaka kubana n'abagore batarakoze ayo masezerano batarakoze iki. Yego. Bitaho kandi cyane. Yego. Bitewe n'impamvu runaka zitandukanye. Ariko icyo nakubwira, uko tamulitera igihe kizababwira bagira icyo bahindura, nanjye narabikoze. Harimo abafana banjye, harimo abanyemera, abandeberaho, ariko ntago wabuze umuntu gukora uko abyumva mu bushobozi bwe cyangwa uko atekereza aho ngaho. Yego. Icyo gihe yakora ibyo bintu umufashe kugendamo neza. Imana na sosiyete n'abantu nyine bazagenda bamwigisha. Ngiye nkubwira aho ngiye byavuye, ndi ku mwana wanjye na sosiyete tubana nyine, mbona abantu bose ari njyewe utandukanye, ngiye ngerageza no kubasobanurira. Nababwira njyewe mbona kubana n'umugore wanjye ari Imana yadushyingiye, ndi kubana nababwiraga ntabwo mbwira kandi n'ubungubu. Ubu ni Imana igiye kudushyingira noneho, cyane n'abasaseredoti babifitiye ububasha bakabimenya, n'abantu nyine bakabutara bakabimenya. Epuye reka dusoza, harya uracyari muri ka kazi k'ibintu by'amabuye y'agaciro hano? Ntabwo nyine mu kazi k'amabuye y'agaciro. Ndi mu kazi, ni umukozi wa leta ushinzwe ubugenzuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri. Yego. Mu karere runaka mba najyanwa mu icyo gihe. Ubu ni uri hehe? Ubu ndi mu karere ka Rutsiro. Uri mu karere ka Rutsiro. Ngayo nguko najya numvisha abantu ko JC atari umuntu uri aho ngaho gusa, ni umuhanzi gusa, n'ababa badaherutse kukubona bumve ko hari ibindi uba uhugiyemo. Abaherutse kumbona bazambara, ntabwo njye hit yanjye ari ubukwe. Ariko se indirimbo wa mugani bimeze bite? Akazi kanjye barakora, ariko n'umuziki ndawukora uko ashoboye, cyane cyane ko mukorera abantu kugira ngo babumve, kubera ko namenya ko abantu bawukunda ukama n'abafana. Yego. Icyo mbikorera ntabwo mbikorera pressure. Ariko nanone ntabwo duherutse indirimbo yawe. Ni passion yanjye, ntabwo ari pressure. Indirimbo yaza igihe nyine cya ngombwa. Hari iri vuba? Very soon. Cyangwa hari iyo ubukwe wakoze? Kenshi abahanzi bakunze kuba bateguye indirimbo bazaririmba mu bukwe. Indirimbo z'ubukwe.